Subiza amaso inyuma wibuke ubuzima twabanyemo, we kugendana n'iseko k'ibyisi atari byiza, girl. Just to come back, babe. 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 Iminsi yose twabanye. Ariko se mama, nshimye ko twabona rimwe turongera tubwirirwe. Ko nahereye kare mpamagara so sinafate telefone nkumva ntiriho, kanongere ndebe. Dore n'ubu ntabwo arayisubiza. Mwihangane ariko bana, mwihangane. Kanongere nyicishemo ndebe ko nibura yaba yayishyizeho twumve. Yesu we! Dore n'ubu kandi ariko abagabo b'iki gihe we amaze kunanira. Ubu nk'ubu yabaye ko yataye umugore n'umwana. Abo usanga ko bari burya iki? Abagabo b'iki gihe we amaze kunanira. Ubazi ko yasize umugore n'umwana ko bagomba kurya. Ariko mama byihorere, ubu ngubu wasanga yaraye mu kabari. Urugo rwanjye ko mbona rutuje cyane ra habaye. Ha mama, mbivuga byose ureba. Ese mugore wanjye ko mbona wigunze byagenze? Mugore nkunda ko mbona wigunze byagenze bite? Ubaye batuje. Ariko se wemeze bite? Ubona wigunze. Ubona igihe waherewe. Ubwo ubuzi neza yuko ugenda ukanywa ugasinda. Kuki nkawe bafata ntuze kubona? Bande bagufata. Reba, urirwangiza amafaranga uyanywera, urara aho ntazi, uzi ko amashuri agiye gutangira, umwana akeneye kujya mu ishuri, ibiki n'ibiki, wowe ukaza ngo madamu iki. Ariko uzi ko bamfashe nkarara muri stade? Uzi amafaranga natanze byo byonyine. Ubu naka ngaka n'umuntu duhuye arakangurira. None wowe uraza umbwira ngo iki? Mbese njye nyobewe ko abana bakeneye. Njye nyobewe ko abana bakeneye kwiga se. Njye uzi amafaranga natanze nyakubariye. Uzi nimugoroba nyuma kuva kwa Nseri nagiye nari ntashye bahita bamfata. Uzi amafaranga natanze 10,000 noneho n'100 barishyiraho. Wamaze ibyo se birandeba, niba baba bagufatira amakosa yawe se yo kutambara udupfukamunwa biba bindeba aho badutaye mba ntazi. Ubu koko nawe nasa nawe ushaka kongereranya nabo. Gusa umenya ngo ibyo byawe ndabihaze. Ndabihaze. Hasi mbabara nimba ari uko bimeze, ariko ndabihaze bibuga ubwa mbere n'ubwa nyuma nkubwira ngo ndabihaze, nta wundi munsi nzongera kumva ibicuruzwa yawe rwose. Basi mbabarira, ariko ibintu byose birarangira aha ngaha. Ndabizi ndateganya n'abana bagomba kujya kwiga, nta kintu bateganya na kimwe, ariko ihangane. Ukabona yo gutanga muri stade. Basi ibyo ni ikosa, ariko mbabarira birangirira aha ngaha. Kuko ntawapfuye. Ariko uyu mwana urashonje. Mwana ndakugurira biswi. Ariko ndakugurira biswi rwose. Ko nshonje uheruka kugaha byari muri runo rugo. Ariko mwana we njyewe ndakugurira biswi, ndabizi ko uzajya no ku ishuri, nzagura n'utuntu twiza cyane. Koko Ese mwana we ngo ufite ibibazo ki? Ushaka iki? Ndakumva icyo ushaka ndakiguha gihe papa wawe mfite ibintu. Aho ko ibyo mama wawe ariko muri ibi mama wawe buriya ari kumbwira ngo ni ibiki ngo ni ibiki. Mbwira. Harya duheruka gucana. Amashanyarazi se iki byose mbwira ucana. Nizo buno bari bacanye. Duheruka guteka ryari? Yego no muri stade nabonye amatara yaka ariko agatsinda usubiza n'ibyo utabajije. Duheruka guteka ryari? Abo se ushaka iki mwana? Surprise motherfucker. Surprise motherfucker. Urareba nsa nk'ushaka iki? Kunkunda. Ukunda ntabwo yakwicisha inzara. Mama wawe ari he? Mwana mama wawe yaki. Mwana wawe kana no musinzira. Wese mwana wanjye. Ariko karangana mu umugore n'umwana baranyanze. Ariko sha ntabwo babizi. Ntabwo ari ahanye n'icyo kabaye yamagare. Kazari. Ntabwo babizi njyewe bazi ko ngiye Karangwa njyewe noroshye. Uretse nze nkwereke. Bazi ko njyewe Karangwa ntabwo babizi ibyanjye. Surprise motherfucker. Njyewe rwose banze ndebe urabazi ngo barampimye kugenda ngo iki bavuga ibintu bagira ute umugore nawe arananiye rwose umugore nawe arananiye. Run. Cyashoboza kubihenda ubwenge umva. Ariko mana yanjye ejo nivuga akagira ngo nayanjye. Mama noneho ngwino urebe. Mwana ni ibiki utangiye? Ni ibiki se rero? Wari uri kuvuga ngo iki? Njyewe Karangwa ni ibiki? Ushaka kuvuga ko ndi igipfamatwi ntareba ntahumurirwa yego? Mwana utangiye gusara sa nk'akanya cyawe. Usigaye urara mu bandi bagore nicyo bivuze. Oya mama ndebera. Ubona umwana uzi ibintu yari kuvuga. Mubaze. Njyewe mbikubwira ukajyana Jose ndi umusazi ukajyana arasazi. Agatsinda atangiye. Ariko se we n'umukobwa wawe ni hese muri kuntumira. Ibintu bumvise ugeze bagize. Mbere si iyo fone, mbere si iyo telefone. Umukobwa wanjye reka kuruhuka so nubwo yatunaniye jya wihangana. Fone. Usigaye mwaka telefone. Fone. Telefone. Mama mubwire namezi fone. Muhereze, hereza umwana ntumva ibyo akubwira. Maze se imaze. Wowe yimuhereze ubundi turebe. Abagore b'iki gihe ko. Surprise motherfucker. Mama fata turebe aho yari kuvugana nawe. Abagore b'iki gihe n'abana babo. Ngo shu ni. Surprise motherfucker. Ntabwo uzi ko ari mabuja. Mabuja ubundi yitwa Shu. No. Nako ni bakakugira inzara kuba ryari nyirabuja yitwa Shu. Henganze. Subiza amaso inyuma wibuke ubuzima twabanyemo we kugendana n'iseko k'ibyisi atari byiza.